Ikindi mbashimira ni icyizere muhora mungirira cyangwa Ariko mana, ubu buzima nabwo bw'iki gihe, reka nukuri ko Imana ibyana bisigaye binyaraho. Ubu se nzerekera hiya? Reka nze mpamagare cya mifupa ndebe ko hari icyo cyamfasha. Mifu! Karame da. Mifu! Karame. Andamuze. Ye. Eh. None se. Umeze ute nyabo? Komera da. Ariko wampobeye sha. Ye. Eh, nuko nyabo. Yego. Ese kera Makuru y'iminsi se. Kera batangaga n'ububizi uti. Aya, ndada. Oya. Ariko ubwo ndiko tutemera ububizi atawe bite bya. Cyazwa icyo umbwira. Eh, None se. eh. Kera ko badutumiraga bazanye n'urwagwa. Eh. Bimeze bite we? Kagira erega urwarwa. Ngaho banza wicazwa aho bantu. Urwagwa se ruraboneka? Erega urwarwa hari urwari mugusi. Urwari. Eh. None se bimeze bite ko warumamagaje? Izi saha kandi urabona bwije, kandi urabona ni uba mu nzu njyenyine. Wikivuna hano mfite umuhamba w'umwana witwa Bedi. Aho anyaraguraho yo kanyara ico. Ariko se Nukura anyaraguraho uyu ni buri umwana munsi. w'umusore mbona Eh. wiga muri segonderi. Ubona kingana kuriya nukura. Kinyara ku buriri. Kinyaraguraho buri munsi. Niyo mpamvu usigaye nkubona ugenda unuka. Ariko se wowe ndanuka hacawe bite byawe? Uyu musaza sakasa mu. Nonse njye ndanuka njyewe? Wowe njye ntabwo nuka ahubwo njyewe ntabwo nuka. Abandi basaza bagenda bavuga ngo uranuka. Se ahubwo mifu. Mifupa we. Yeah. Ariko jya uvuga cyane. Vuga cyane. Nyine ngiye icyo ndakora. Oya, wowe ngira inama Uwo y'ukuntu mwana. na. Uwo mwana ukuntu tugiye kumenya. Yitwa nde? Ajya ni Cyabedi. Yitwa Bedi Yokamesi. Reka nkwereke. Eh. Uwo mwana ari hehe? Uwo mwana ari mu nzu ariko. Amasusu urayazi? Amasusu. Aya masusu ntabwo aryana. Eh. Igisura. Yego. Igisura ki? Ndakizi rwose. Genda ufate igisura. Eh. Ucyahire ushyire mu mufuka wa kiro 100. Eh. Ubundi ugenda ufata aho arara. Yego. Numara kuhashyira. Ndahasaze bande kize gicyatama. Yego, gito kibyatanamo. Mva, ufate ikindi ufate mu ntoki. Eh. Ukivutagure ko. Nivutagure. Ntabwo kizongera. Ariko se Eh. uravugisha ukuri? Ahubwo reka tube tumutegereje. Reka tugitegere. Ye, naho ubundi izo Yego, nama na. nizo. Eh. Ahubwo Eh. reka ngende. Oya genda. Reka ngende icyo cyana cyiteho. Eh. Yego. Yego. Amahoro. Eh, bandangiye umunsi cyane ndaza kukica. Mana yanjye. Hajya bandangiye ko ari umukimama. Ngo ni umusura, bamwita umusura di. Ndaza kuwukiraho. None Umutoza ni mwiza. Ikipe iratsinda. Umutoza ni mwiza. Ikipe iratsinda. Mwiriwe sebukwe. Komera da. Komere cyane. Bimeze bitabi. Ni byiza. Urongera kunyara. Nukuri ko Imana urongera kunyaraho ndakwesura noneho. Rega papa ni uko Nukuri ndakwesura cawe nukuri. Nuko nabaga nanyweye Kigali Ariko cyane. ubundi Uyu munsi wakivaho we unyara ku buriri babuze. Yaguze papa wowe ntabwo uba uzi ko iyo umuntu yanyweye akagage anyara ku buriri. Ikigage se ninde uba wakiguhasa? Ngaho reka tukiveho. Umuntu wiga segonderi wanjijije. Rega sogokuru nawe urandenganya. Cyakoze reka ngere sogokuru. Ubwo twatangiye kujya dufata amasengesho neza. Yego. Reka tujye tujya ku rusengero buri munsi baduhanure wenda wava ku kagage twatwere. Urusengero se bakiza kunyara. Kandi ku rusengero ari inzira y'ibihe byose. Inzira yo kunyara se ni inzira yo kunyara ku rusengero. Bayindangiye. Ariko buretse. Ajya ngo gusenga ngo ni inzira yo kunyara. Oya, si inzira yo kunyara ahubwo ni inzira yo kujya mu byo Uwiteka aduha. Oya genda uteke gusa imiti baye Imana ndaza kuguhashya sha. Tomoka se. Eh, ndaguhamya sha. Ndaguhamya bandangiye. Rwose irarembwa ndayihamije ndayibeshya pe kigiye kwica uriya mwana gusa ariko cyanyarigeze cyamu cyarambo kirambo n'ikivuze tu ndakemeje. Oh my God.